Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuzana si ikaze kuri mwese mubara natwe kwizera Yesu TV Clema bajye mahenda hari ndabakunda cyane cyane mujya mutubwira umugisha cyane subscribe zanyu tumaze kuzibona ari nyinshi rwose ukora subscribe ugakanda ikigano cyasohoka kigahita kikugeraho uko wohereza ibiganiro tuguhaye nawe ukabiha inshuti za kwizera Yesu TV cyangwa inshuti zawe nazo ukazibaha ukabibaha commentaire zanyu biradufasha cyane rero ntago nabura gutangira nkabashimiye kandi tubahaye ikaze cyane kandi mukomeze mumererwe neza aho muherereye kose tuje muhindi shusho rero Indi shusho tujemo mwaramubona uyu ni apotre Manowa agiye kwivuga ariko mu byo tuyoganiraho nawe ni impamvu hari abakiriye agakiza ariko bakaba batabonwaho impinduka zako gakiza ni impinduka tujemo papa muraho mushumba muraho mukozi w'Imana muraho munyamakuru amakuru yawe ni meza rwose Tuguhaye ikaze mukoze Yesu TV natwe turegereye rwose turi kumwe namwe mwaba muri bande kwa kubonye muri aka kare Manowa nyobora itorero ryitwa ngo ni Communauté des Églises Pentecôte de Jérusalem CPG ya arika bari hano mu Rwanda mu Burundi muri Congo Uganda Tanzania na Kenya aho hose rirahirira hakorera ni uri shumbye aho hose ateri waryo njewe rwose yes burya se eh ndetse tu ko turaza kurifungura no mu bindi bihugu hirya no hino cyane rwose uri umubyeyi ndo umubyeyi maze imyaka myinshi nakoze no muri Pentecôte ariyo ADPR ADPR ayikozemo ayikozemo cyane nari Kigali kuva muri 2000 kugeza muri 2007 imyaka 7 impaye kuyobora muri butamwa butamwa ya hehe butamwa ya kiga ubu yasigaye yari kiri Kigali ngari ubu ngo buni Kigali ville wari umukuru itororo wari umushumba shumba kabisa revera yego nicyo gihe batangiye kuba revera oye nicyo gihe natangiye oya nje naje ndumushumba mvuye muri Congo naje ndumushumba epuye hano ba abanje gukora n'umukuru w'itorero nyuma yaho nza kumbwiriza umushumba donc nari nk'umushumba nari umushumba Okay. Yes. Nakoze cyane. Na pasteri niki bitandukanye. Umu pasteri wese n'umushumba. Ariko icyo gishumba za gi pasteri mbona babitandukanya uretse ko pasteur en français niwe mushumba. Ko pasteur n'umuntu pasteur n'umushumba. Mu gifaransa ubundi pasteur n'umushumba. Pasteur n'umushumba rwose. Ariko baharande bavuga ngo ari umpastor n'umushumba. Ariko bavuga umushumba n'umukuru itorero. Bose ni abashumba. Baba bashumba intama bose. Okay. Ya. Murase abantu nabo bama intama. Burangiye banyita intama abantu kuki mubita intama papa. Intama soko ari intama ziriya muza mubona. Nuko ari ni Yesu wabivuze. Yes. Ni Yesu wabivuze ngo ari intama zinyura mu irembo rizimani intama zinyura zakikirije aho ni Yesu wabivuze yaza bitanga mu migani ariko abakozi b'Imana n'abakristo abakonye bashaka kumenya background yawe muri education ijyanye na theology mwizi biki muri mwizi biki mwigiye natangiye kwiga muri Congo mashuri menshi ya theology niho nayigiye na hano naje kusubira kwiga ya nakomeje kwiga yes naranabyigishije imyaka myinshi cyane yes nabahaye umugisha wo kugira abana cyane mfite abahungu batatu n'abakobwa batatu mfite abana batandatu turi bakuru akoze cyane twamwakiriye apotre Manowa mu byukuri abari kutureba hano badukurikiye bari kutureba badukurikiye barifuza ko none twinjira mu tanyamatsiko yacu impamvu aribazwa impamvu zituma abakiriye agakiza ariko bakaba batabonwaho imbuto cyangwa impinduka zako nukubera iki dusoma mu gitabo cyaruka kidufashe gitabo cyaruka ni bice 24 na kane umurongo wa 49 turahasanga amagambo
Yesu wenyine ababwira ngo muzahabwa imbaraga. Tubisomye kandi no mu gitabo kibyakozwe n'intumwa ni ibice igice cya mbere umurongo wa 8. Muzahabwa imbaraga ni mamara muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Muzahabwa imbaraga umwuka wera nagira gute nabamanukira. Uwo mwuka w'Imana namaze kubamanukira muzahabwa imbaraga. Kera abigishwa ba Yesu reka mbivuge mu bintu bitatu abigishwa ba Yesu bakiri kumwe na Yesu bari bizeye Yesu nka byose. Bari bizeye Yesu k'ibintu byose. Ariko nyuma yaho usomye no mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri umurongo wa kabiri umurongo wa mbere arabwo ngo umunsi wa Pentecoste usohoye bose bari bari hamwe mu mwanya umwe buzura umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana kamaro ku mwuka w'Imana wari ufite ibintu bitatu. Ikintu cya mbere warabahinduye ubagira icyaremwe gishya zambi nuka zaje. Kandi ahangaha mu gitabo cyaruka arababwira ngo mwigumire muri Yerusalemu nzabasize ahangaha kandi murindire umwuka w'Imana. Wanumvise neza? Ya umurindira umwuka w'Imana umwuka wera namara kubamanukira muzaba abagabo bo kumpamya Yudani Samariya no kugera kumpera zisi kandi muzambara izindi mbaraga zo kubahindura. Intego yo kumanuka kumwuka w'Imana hari ibintu bitatu. Ijambo rya mbere ni ukubahindura no kubambika no kubigisha. Donc bagendana ijambo rya mbere bagendanaga ubwoba. Wibuke hamwe abadayimoni babateye bavuga atari ko birakomeye ariko umwuka w'Imana amaze kubamanukira. Wibuke Petro agendana na Yesu baragendana aravuga ati sinzakwihakana ariko abonye bamuzungurutse atari ko arasa nabo karavuga nkabo ishusho y'iwarasa na Yesu karavuga nk'abayahudi ati habana kumwumva. Yesu yari aramubwiye ngo isaketi izabika icuro ya gatatu utaranyihakana ariko kubera kuko tari yambaye umwuka w'Imana yaramwihakanye. Oh haja hirya ararira aravuga ngo mana yanje bimbaye bingendeye gute ararira nuko yaratambaye izo mbaraga. Ariko umwuka w'Imana amaze kubamanukira munsi wa Pentecoste umwuka w'Imana amaze kubamanukira amaze kwambara izo mbaraga yaravuze ngo wa wundi mwishe mukamubamba ni ukoze ibi ngibi. Umwuka w'Imana ni ukwa intego yawo ni ukubahindura ibyaremwe bishya ni ukubahindura abagabo nyabagabo bo kumuhamya idaya ndetse bagashira amanga bakambara izo imbaraga kandi wayobowe n'umwuka uwo mwuka azababera umwarimu wo kubigisha. Umwuka w'Imana iyo umaze kumanukwa ku mwana w'umuntu umubera umwarimu. Umwuka w'Imana urakwambika ugatinyuka ukavuga ubutumwa wabura umwana ugahinduka icyaremwe gisha wabura umuntu mukuru wabura umunyabyaha ugahinduka ibyakera bikarangira amaze ukaba mushya muri Kristo Yesu ukareka ibyangwa n'Imana ukareka ibyaha n'ibisa n'ibyaha ukaba icyaremwe gisha. Bibiliya ijambo ry'Imana yatubwira ngo nitwamara kwambara izo mbaraga azatwigisha aduhindure inshuti zibimenye zizabimenyera kuri za mbuto tuzaba duhaye kwera. Umwuka w'Imana iyo umaze gushika mu mwana w'umuntu uza umuhindura akaba icyaremwe gisha. Igituma ubona abantu bagorana nuko batambaye uwo mwuka w'Imana nuko batahindutse n'uwo mwuka w'Imana akamaro kawo nuko kukubwiriza icyaha no kukwereka icyaha icyo ari cyo. Abambaye uwo mwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Akoze cyane mushumba apatre Manowa. Yes maze kuvuga byinshi bijyanye nuko abantu ngo batameze gutya badafite imbaraga z'umwuka wera ibintu nk'ibyo. Aba bantu se mu byiciro ko tubona abantu bayobotse amadini n'amatorero ya Gikristo benshi bakagira abahanuzi kandi bararirimba abandi bagira gute mu byukuri kuki badahinduka ugasanga igihe cyose n'ubundi bameze nk'abanyamahanga bameze nk'abantu batigeze bakira agakiza na gato. Nukubera iki tubwira impamvu dashingiye kuri bari tubwiye gusa ongeramo izindi mpamvu zitwemeza impamvu abantu usanga batarahindutse bahora muri jegejege batarigeze bahinduka. Hari impamvu zitatu. Ijambo rya mbere bambaye umubiri. Ijambo rya kabiri bari mwisi. Ijambo rya gatatu nshobora kubabwira bambaye umubiri hariho satani
hariho bariho numwisi kandi hari ibintu byinshi bikibasitaza ariko niba mbara kwambara izo mbaraga haleluya niba mara kwambara izo mbaraga zo kubagira abagabo nyabagabo zo kuba zo kubereka kibi n'igisa ni kibi ni cyaha icyari cyo cyose hari umwuka w'Imana ubwira umuntu atariko tukore kiriya n'ukora kiriya uracumuye uwo mwuka w'Imana nico gituma ukibona n'amatorero y'Imana agihagaza gikomeye dutegereje Kristo kuko azaza ubwo azazamagara amazina abera mose muri cya gitabo cy'ubugingo niko tuzumva izina ryiwe tukitaba uwo munsi azazurwa bafiriye muri Kristo Yesu bavuye mu bituro Ah, Santi San, bazava mu bituro nk'umucunguzi, bazaja mu ijuru. Kandi tuzaja mu ijuru. Rwose. Uzaja mu ijuru. Cyane. None se bazaja mu ijuru abashumba ni intambara bararyana barakubitana bari barahenga ngurana bagasanga ni imyiryane gusa. Urumva mwajya mu ijuru gute? Nta mpinduka zigaragara no muri abashumba. None ntizi byibuza ntizigere no mu bayiboki. Muzaja mu ijuru mukice muzenzira muze. Aho tuzoca na hangaha hari ibintu bitatu nshobora kukubwira abashumba gusubiranamo umukristo yaravuze ngiye nguye mbamzuse wanumvise nuko yahuye na satani nakubwiye ngo hariho satani iracyagerageza iracyarwanya abakozi b'Imana iracyarwanya abashumba iracyarwanya abakorari iracyarwanya abakristo iracyarwanya abadiakoni ariko nyuma ya hangaha Hari umunsi umwe tuzobwira Satani n'urupfu imbori zawe ziri hehe nuko umunsi w'imperuka none tuzayibwira ngo Satani imbori zawe ziri hehe kudahinduka kw'abayoboke kudahinduka kw'abashumba mu matorero n'amadini ya Gikristo je rappelle très bien que il y a Gikristo parce que il y a Gikristo ils acceptent le pentecôtisme iyo pentecôtisme niba abantu badahinduka wowe ntabwo ubona ko batahindutse kandi mubashumbye njewe hariho abahindutse abatarahindutse ntabwo ubona hariho birashoboka ariko kandi ndemeza neza kuko abenshi barahindutse ndakubaza widefanda abahindutse ntabatarahindutse ujyubona mu bashumba mu bapastor mu bavuga butumwe ntabahari batarahindutse igituma bamwe dushobora kuvuga ngo siko bose bagezaho satani tarasimwe yambi barahindutse bamaze gushika bahura n'intambara za satani ni ukuvuga ngo barahindutse sinovuga ngo tibahindutse ndahoza kuza ku mushumba atarahindutse ngo bamumeneho amavuta atarahindutse barahindutse ariko bamaze gushikariya bashitsaho satana barasi imyambi ikabafata ariko hamwe nibyo ngibyo niho nakubwiye ngo mu Kristo yaguye aba aza yongera kandi agazuka abahindutse n'abatarahindutse kuri ikigeranyo uragiye kangahe ku ijana abatarahindutse afite kangahe ku ijana abahindutse afite kangahe ku ijana kandi nturyarye kubera ko hano turi kuri kamera abadukurikiye bashaka kumenya uyu mushumba tuyebe ko agiye kubera abatarahindutse bafite kangahe ku ijana ni ikigereranyo ni approximation ku approximation no kuvuga ngo ni afite ni kise ni example abatarahindutse kuri ubona bari kangahe ku ijana abahindutse kangahe ku ijana ukurikije jegeje induru n'ibibazo bigaragara mu madini amatoro ya Gikristo bishingiye kuri mwe kubindi Noke reka nkubwire gutya abashumba barahindutse ariko ukuye kuko hariho akantu kamwe bashobora kuzoza bahura na ya mitego ya satani ikabarasa satana akabarasa akabafatisha ya myambi ndabaza pourcentage si mfite igipimo cyo kubapima sinamenya kugereranya sinagereranya ngo dufite 80% bahindutse cyangwa 60% bahindutse je donc nshobora kuvuga ngo sinavuga ngo ni 100% bahindutse ariko kandi sinavuga ngo hariho ama pourcentage abenshi nabaye bahindutse abakene nabaye batahindutse bahindutse nibo benshi kuko donc sinavuga ngo njewe mo selon moi sinavuga ngo tibahindutse barahindutse ahubwo ko turagenda duhindura abandi murahindura abandi kugeza muri aka kanya abantu taramenya agakiza igihe none zari abashumba bataramenya agakiza
none abashumba none se abashumba mu bashumba izi izinduru ni myiryane pardon tuzadukemurwa abashumba reka ragira ngo ubimbwire ngewe hano turi kuri platform iyitagaza makuru ni kubera cyaho induru myiryane mu bashumba bakoze b'Imana eske izinduru zizanwa nuko bahindutse cyangwa batahindutse nese nizibazamo arayobokebo bakaba bakurikira ngo uyu notre exemple n'urugero rwacu yes biraturuka hehe noneho reka nkubwire abantu benshi ahano hanze hariho imyambi ya satani barasa bikurikiranye n'inyungu z'umuntu ku giti cye wano vise unyungu z'umuntu ku giti cye akumva kuko yarahindutse yamenye imana yamenye icyaha guhinduka no kumenya icyaha ukabivamo nazari nuko nguko none nyuma yaho iryarari rikamuzanwa wibuke uriya mugabo Dawudi Dawudi burya imana yaravuze ngo hari umugabo nishimira yari Dawudi umutima wanje wishimira imana Mosi imana agendanye na Mosi imbona nkubone ariko suko suko ta imana itari muzi kandi suko imana itari mwishimiye ariko ntabwo yageza ahantu satani itamurasa umwambi barasumye imyambi ariko bakayomorwa bagasubira bagakomeza kuko bari muri yisi hariho satani hariho numubiri hariho satani hari umubiri hari yisi ibi bintu bitatu nibyo bigenda bibasonga bakozi b'Imana ariko iherezo rya byose hariho gutabarwa haracyari byiringira gutabarwa kandi nizeye kuko Imana yabahamagaye ikabashiramo umurimo wayo izabatabara bose bakava no muri turiya dutuma bazana n'umwutuntu tudafite 12 donc udufaranga bafuta ungutu ariko barahindutse ukuye kuko satana kibarasa imyambi kandi ndabwo bazatabwo bazagera aho satana tabarasa bari cyukomeze kudefanda iby'imyambi iby'imyambi biza bite kandi abantu barakiriye agakiza iminyambi iza gute kwakiragakiza bakiriye agakiza sino vuga ngo hari umushumba utarakiriye agakiza abashumba buriya bakiriye agakiza iminyambi se kwidefanda iminyambi razamite ngo ba iminyambi ya shitani reka nivuge reka iyo myambi nivuge yariyo reka iyo myambi nivuge yariyo umukozi w'Imana abantu bazabamenyera ku mbuto zabo izo mbuto nizihe zituma iyo myambi ibageraho reka mpavuge gatoya umwuka w'Imana twavuze ejuru umwuka w'Imana ngo nabamanukira bazaba bagabonya abagabo reka tubanze tubashire kuko ari abagabonya abagabo bo kuhamya ubuta ubutumwa bazagenda i Yudani Samaria no kugera ku mpera z'isi aho turi kumwe noneho dutambuka aho ngaho muri iryo vuga butumwa tugende kuko bamaze gushika bahinduye benshi barababwiriza ubutumwa barakizwa barabatizwa baje mu itorero ry'Imana nabo bahagarariye izo ntama nyuma yaho niho nakubwiye ngo tuvuga benshi bahura cyane cyane abashumba bakunda guhura n'ikibazo cyitwa kwikunda gukunda impiya ngibintu kibyo ngibyo niyo bombori byombori byeshi uzukunda kubona agari ibyo gusa ntago ari byo gusa ndongera ibindi ndagira ngo ni kibyo ngibyo ndongera ibindi hari nashumba ari nashumba badukanye iki kintu cyo kujya basengera abakobwa none no bikarangira babasambanyije abagore bakora koye basambanyije ntago ari iby'impiya gusa bari bafite akavuyo kenshi kandi iki kibazo cyo guhinduka kuki abantu bigaragara ko bakira agakiza batagaragaza nta mpinduka zibagaragaraho zako gakiza kandi bakagaruka bagacimanza kubavuga ko abandi bagatunga abandi ngo ntibakirijwe kandi nabo ubwabo nta mpinduka z'agakiza zibagaragaraho reka mbavuge niyenda hashobora kuba kubasebsa ah no no bazireke reka oh ya no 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 ndambavuye kubavuga bazina ariko hamwe nibyo ngibyo abo bose siko twavuze amwe cyangwa babiri hari umwe ashaba umungo umuntu umwe n'imbarane muruzi baravuga ngo abantu bazabanya muruzi donc abumwe gatukisha benshi ariko siko ariko bimeze ya
Akoze cyane abantu bakira gakiza batagaragaragwaho ni impinduka za kugakiza. Hano apotre ari kugenda asabana ukabona ari guhengamira ashigikiye cyane ibyitwa ngo ntawo nta muntu utaraswa ngo ni imyambi. Muhora muraswa ni imyambi ntimuhabeho uwo satana atagezaho imyambi. Ubwo niba wemeza ko nubwo bahindutse ariko bakiraswa ni imyambi ya shitani ntiruzajya mu ijuru. Yo ijuru turaritegereje ni imyambi kibageraho. Ya ntabwo reka nkubwire umuntu wese wambaye uyu mubiri umuntu wese ufite umuntu wese wambaye uyu mubiri uri mu isi na satani hari benshi. Satani yaneshejwe niko mwigisha mwigisha ko satani yaneshejwe yaraneshejwe ariko irakora bura ubwira kuko satana atagikora none se gituma nyamza benshi mu representer Jesus Christ mu representer Yesu yes turacyari mu mpinduka yagaragara ku bantu bavuga ko bakiriye agakiza hanyuma niba mufite izo mpinduka mwahinduye benshi kuri Kristo tubajana kuri Kristo ehe mwarabahinduye yes nyenda namwe mwabahinduye nta mpinduka zibagaragaramo nubwo mutari mwese hanyuma urajya kumbwira ngo ibyo ndabyumva gute kandi namwe ubwanyu mukiri kuri urwo rugamba Yesu yabaramaze iki kuba imyambi imyambi ya satani kibageraho nje nta nubwo ndibwemezanya nawe kubera ko uravuga ngo imyambi ngo ntago mwagira satani tageze imyambi kuki imyambi bageraho kandi mugomba kuba le representant direct ba Yesu reka nkubwire ndabivuga mu bice bibiri igice cy'ambere ndavuga kuko satani agikora niyo yaboshwe bakamuhirikirire ya ibyaha se bizanywa nande tibizanywa na satani icyo ni kimwe ni satani arugaragara wari wabona satani agenda hano agaragara mu bikorwa satani aragaragara buriya mu bikorwa turwana n'imiyaga mibi yo mu kirere itagaragara ariko turwana nayo igituma abantu bamwe bakirwara ukibona abantu bakifatwa n'abadayimoni abadayimoni bakamwirukwa ngo tukabirukana tukabasengera bagakizwa bagakira abadayimoni bakava mu bantu buriya ni imirimo ya satani ni bari abadayimoni ni imirimo ya satani n'abadayimoni bakigendagenda ku isi icyo ni kimwe icya kabiri abashumba bose cyangwa se abakristo bose titwavuga ngo barera dede no titwabivuga ngo barere dede kandi titwavuga ngo abantu bose barakijijwe bose oya ariko hari abakijijwe bamenye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ushobora kuma nka babiri hano mu Rwanda benshi apana babiri je simfite gupima ngo ni nakananaka nakwipimira kuko nakijijwe wowe uri njewe na wowe kibazo ni kuvaza cya kabiri cyari kuba gikara no no eh urabona twebwe mu banyamakuru urabona twe turi abanyamakuru ariko dukunda guhura n'ibibazo bitandukanye ugasanga rwose muri balance muri mu nkuru ziyobokamana hari ibibazo bikomeye nangwa n'izindi nkuru inkuru ziyobokamana ntabwo nta kintu urareba ugasanga zibona ari inkuru nta mpinduka tusanga muri abashumba nta mpinduka tubona muri abayoboke kuko niwe bahorana imyiryane niwe bahorana ibyo gusebyanya no gusebanya niwe bahorana kutagira za ngeso mbi zose n'ubundi za gipagani z'umuntu utakiriye agakiza kugira ngo ibintu ubundi bicike mbwira uko mwiteguye uko byakorwa bibiliya ijambo ry'imana yatubwira ngo duhora dukizwa duhora tubwiriza abantu kuva mu byaha kuko ntibaragera ahantu igipimo satani atarasa imyambi banzureke nkubwire inshuti yanje reka maze nkubwire ariko imbabazi z'imana zirahari zirenze biriya byose kandi ikindi cyongeyeho umugeni karategurwa ari ryo torero ry'imana bibiliya ijambo ry'imana riratubwira ngo Yesu Kristo ageze ku musaraba yavugiye amagambo yaravuze ngo yote yamekwisha ne ema ya Gorigota mbabazi zi Gorigota icyo ni kimwe icya kabiri Yesu ageze hariya mu mva yaboshe satani ariko baba daimoni bamanukanye na satani ko barakora tibamanukanye na satani iriya mu mva basigaye hano ko barakora ariko hamwe n'ibyo ngibyo hari umwuka w'imana umwuka sinzabasiga mwenyine nzabasigira umufasha ariwo mwuka w'imana uzababwira ikibi n'igisa n'ikibi no guhunga icyaha n'igisa n'icyaha rega turwana nabyo
tuyoborwe n'umwuka w'Imana. Abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Tukabwirwa ngo ugiye kuza gukora kiri ariko nica. Okay. Ya, urakoze cyane, tugeze ku musozo. Hano bibaye ngombwa ko twinjirana neza n'uyu apotre. Apotre ni intumwa. Umvise ko afite n'amatoro menshi mu biyaga bigari henshi umva byageze muri East African Community. Apotre. Hakorwa iki? Turagira ngo nkanje nagusaba ngo uratange izi nama kugira ngo byibuze. Abantu bumva ko cyangwa biyemera ko bakiriye agakiza. Bagira impinduka zaka ugakiza. Kuko niba bitagira impinduka zaka ugakiza. Bitwa ngo barakijijwe. Bagahora batunga agatoki ngo abantu ntibarakizwe. Hazabamo intambara nubwo ngo bari batarakizwa ntibazemera. Kuko nubundi urambwira ibintu twajya hariya tukabihuriramo. Urumva hazaba se ni cyese kizagaragara mu gifatika. Tanga inama tunasoza. Icyo natanga inama abashumba, abavuga butumwa, abahanuzi, nimuhaguruke tubwirize abantu agakiza nyayo ko kwihana ibyaha no kuva mu byaha. Kuva mu byaha niko kujijuka, niko kumenya ubwenge, niko kumenya Imana. Urababwiriza abantu batabanje kwibwiriza nabo baribwirije nabo reka nabo tubabwirize bahereho apotre. None se tibakijijwe wa mugabo we? Iyo tutari inkuru nibyo tugenda tubona. Tubona ibintu by'ibibazo biri mu bashumba ba pastor bavuga butumwa. Ntabwo tubarwaye, turabakunda, haba bafite n'umurimo munini, ariko ugasanga nibo le promoteur w'ibibazo bitandukanye by'induru n'imyijyane no gusesereranya no gusebanya no kugambanirana, kandi babyitwa ngo barakijijwe. Abo nibo kandi aribo bagomba no kuba n'icyitegerezo kizima ku bayoboke. Ehera kuri aba bantu baba leaders b'amadini n'abatorero ya Gikristo, hanyuma ubone kugera kuri izi ntama mukubita inkoni, mugakubita imigozi, abandi mukazizirika, abari zo muza kugarukaho inyuma muzisoreze. Uyu munyamakuru kweli, reka mbane kubwire noneho aba bashumba bashobora kuba kantu bapfuye, nkuko ababana ntabwo zidakomanya amahembe. Ya ariko reka nkubwire abantu reka mbwire bagenzi banje, nuguhaguruka tukarwanya Satani twizeye kuko Satani azatsindwa. Kandi ikindi conge, mureke twere imbuto zikwiriye abakristo. Kwera imbuto zikwiriye abakirisitu. Yeah. Tuburwandiko rusomwa n'abantu bose. Tuzaja mu ijuru n'indama zidukurikire, kuko tuzoba natwe twabaye barideri beza. Kandi ikindi cyongeyeho, tuba barideri bajana abantu kuri Kristo. Imbuto zacu nizisomwe n'abantu bose. Imbuto zacu niziribwe n'abantu bose. Tubumunyu. Tuburwandiko rusomwa n'abantu bose. Bavandimwe bashuti zanje, dukomere muri Yesu kandi dusenga Imana izabidufashamwo. Tuyobora amatorero twizera kuko Kristo azaza kujana itorero. Imana ibaheze umugisha. Mana data, turi hano turi imbere amaso yawe, dusenga itorero ari wo mugeni wawe. Twizeye kuko umunsi uzoza uhamagara amazina yabera bose mu gitabo cy'ubugingo, niko natwe tuzumva izina ryawe tukitaba. Uwo munsi akazozurwa bafiriye muri Kristo Yesu bakava mu bituro nk'umucunguzi, nibwo tuzahurira mu ijuru n'abariyo, natwe tuzoba turiyo. Amazina yacu yandikwe muri cya gitabo cy'ubugingo. Imirimo y'Imana izakurikirane natwe, imirimo myiza yo gukiranuka. Abavandimwe n'inshuti babibone, kuko abaturanyi bose tuberera imbuto zikwiriye abakristo. Ndagushima nizeye kuko uri igisubizo cy'amasezerano n'igisubizo cy'amasengesho yacu mu izina rya Yesu, amen. Urakoze cyane apotre kwitabira utumire bwacu. Wakoze sana. Namwe turabashimiye, ndetse mwese turabashimiye, abanyamakuru n'abavandimwe mwese. Imana ikomeze kubaheza umugisha, Imana ibagirire neza. Naguteye amagambo ntabwo warakaye? Oya, ye rwose, ni amagambo meza cyane, no kugira ngo abantu bagume bumve.
Ah yes. Wabishimye. Cyane rwose. Nokuri. Uri indwari cyane. Turamushimiye Apotre Manowa. Mwabonye ni umusaza mwiza cyane. Urangwa no guseka ugira ibyishimo byinshi. Twamushimiye cyane. Duzaza niwe bwa mbere cyo tseka gutya. Ubundi tsoza ijisho ryaje mu akandi kantu. Ariko twamushimiye cyane. Wakoze cyane. Namwe dukomeze bashimire Kwizera Yesu TV. Nanjye Kaima bajya mahenda bakunda rwose tsabadara abantu beza. Ujya wumva utange commentaire ibyo tumvise ubaze. Utange commentaire ujubaza. Twabashimiye mwese mukomeze mubane natwe Kwizera Yesu TV. Twagurukiye kubagezaho ibyiza byinshi no kwazanira abatumirwa benshi kandi beza. Ciao ciao inyagasani abarinde. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza nasi.